Impamvu mbimenya, kuko nyine njye nawe. Menya. Wapi, ntabwo nabimenya. Aratubeshya, arabeshya. Ngwino wowe, ngwino umbwire impamvu abeshya. Ngwino se. Ntabwo chéri yari yabikubwira ati winyegera, bimeze nabi? Aya, wapi. Ubu uvuga ngo arabeshya, kuki wumva ko abeshya? Gusa impamvu abeshyeze ni uko nyine nta muhungu n'umwe ugira umukobwa bateretana ntabure kuba atabizi nyine. Kuko nanjye ndamufite, ariko ndabizi, igihe agera mu kwezi ajya anabimbwira tukanatuma. Impamvu mbimenya, kuko nyine njye nawe turupana. Jewe arabimbwira, akaza akanyegera, akambwira ati: "Chéri, ndi kumva nyine ndageze mu kwezi." Murakoze. Impamvu ugiye mvuze ko ntabizi ni uko ntabyo ajya ambwira, ntabyo ajya ambwira njyewe. Kuba atajya abikubwira rero, guhera uyu munsi nicyo ugiye gukora kugira ngo uzajye ubimenya? Murakoze. Ni ukuvuga ngo ndabimenya nyine, ubutaha nzajya bose cyangwa abimbwire. Ni ukuvuga ngo nubwo bwose abakobwa n'abagore aribo bajya mu mihango, nawe nk'umuhungu birakureba, sibyo? Iyo atari mushiki wawe, aba ari mubyara wawe cyangwa ari umuchéri. Ese ni akahe kamaro ko kumenya ko chéri wawe ari mu mihango? Akamaro nakumva nyine, hari igihe aba yagize n'ubwoba bwo gusaba Kotex, agahita abwira ati: "Chéri, nkubitiramo agaKotex." Mumuhe amashyi, mumuhe amashyi. Ntimukajye mukunda abachéri gusa mu minsi myiza. Mu gihe afite ikibazo ukimenye. Amavuta yashize urabimenya, akeneye agakweto keza urabimenya, none ngo ukeneye na Kotex agira ate? Abimenye, sibyo? Guharanira isuku aho ariho hose. Ufite ubwoba cyangwa? Aha twagiye ku wundi. Mbwira, uyu munsi hizihijwe uhe munsi? Uyu munsi hizihijwe ni umunsi w'isuku mu gihe cy'imihango. Ongera ubivuge cyane. Ni umunsi w'isuku mu gihe cy'imihango ku isi hose. Aha, none se isuku mu gihe cy'imihango kuri wowe bivuze iki? Isuku mu gihe.